Mu rukerera rwa mu gitondo mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mudugudu wa Biti humvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'umusaza uri mu kigero cy'imyaka 62 witwaga Bizimana Silver mu masaha mu gitondo nibwo umurambo w'uyu musaza wagaragaye muri uyu mudugudu aho kugezana n'ubu urupfu rw'uyu musaza rwateye urujijo benshi mu baturage batuye muri aka gace bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo uyu musaza yarasanzwe akora akazi ko zamu ku kigo cy'amashuri abanza cyabiti bagakeka ko ngo uyu musaza yaba yishwe n'abajura nubwo kugezana n'ubu ngo bataramenya abishe uyu musaza Gevari davuga ko ngo umurambo w'uyu musaza bawusanze ku marembo ye aho ngo yabibwiwe na bamwe mu baturanyi bari babonye umurambo w'uyu musaza ngakihagira nawe yakubiswe n'inkuba aho ngo yasanze ngo uyu musaza afite igikomere ku munwa ndetse ngo bamukuyemo n'ipantaro ibigaragara gakeka ko ngo yaba yarwanye n'abajura ubundi ngo bakamwambura ubuzima genda amasaha 12 ko umuntu wamubonye bwa mbere agatuma tubimenya ni umudamu uzinduka ajya mu kazi ukora muri RIB niwe wabwiye umugabo we umugabo we aza kugenda tubyutsa nk'abaturanyi dusanga umuntu aryamye hano ibigaragara ntabikomera afite uretse uturaso duke yari afite ku munwa ubona ko ari nko kwitura hasi ntabwo wamenya ngo yanizwe cyangwa se yakubiswe ikintu ntabwo twabimenya tumaze iminsi duhura n'icyo kibazo ikihe kibazo cy'abajura bagenda biruka mu makaritsiye abambura abantu nk'aha ku mihanda barambura abaturage bagataka ukanabyumva cyangwa se bose bakaba birukanka ubwo rero niba hari uwabo bahuye wenda bakamuherekeza mu buryo bwo kumwambura cyangwa se mu buryo bwo kuba yari abamenye ntabwo turamenya ibyo ari byo dutegereje inzego z'umutekano zakoze iperereza kugira ngo tumenye icyaba cyishuye umuntu umuturage ni umusaza wagwaga neza mbese ikindi kintu mbese yaratubereye neza nta kintu twavuga ngo yadukoreraga aba baturage bifuza yuko ngo inzego zitandukanye zakora iperereza maze ngo hakamenyekana aba bagizi banabi babishe uyu musaza ubundi ngo bamenyekana ngo bagakatirwa urubakwiye bavuga ko ngo muri aka gace akunze kugaragara ikibazo cy'amabandi menshi ngo haba mu masaha nimugoroba usanga abaturage bakunze gutaha bafite ubwoba bitewe n'uko ngo baba bafite impungenge yuko ngo aba bajura babatega ubundi ngo bakabambura utwabo baba bafite ariko bakavuga ko inzego zitandukanye zagakwiye guhagurukira aba bajura ndetse ngo bagashakishwa ubundi ngo bakajyanwa aho bakwiye ikigaragara n'ubutabera kuko icyo kintu kirakenewe cyane kuvuga ngo kubona umuntu apfa gutyo ukabona birarangiye nta kintu tumenye ejo n'ejo ubundi hapfa n'abandi ntitujye tumenya ibyiza rero ni uko babikora bakanatumenyesha kugira ngo tuve mu gihirahiro uburyo ukugasanga umurambo ku muryango urumva nta kuntu bitagutera nawe kwibuza uko byazaga biramutse habaye n'ibindi ubu dusigaranwa dutaha abantu basigaye basiganwa bataha kubera iki ntawe ukivuga ngo nagira intege ngo nabavana n'igisambo kuko ubona ari nk'amakipe ahari y'abantu bandura kuko nta kintu umuntu yashyira hanze gatoya ntago bibaho mbese ukingura gato nk'igipangu ukikanga yanakwinjiranye umujura inde umujura akaba yakwinjiranye cyangwa watusha gake wakiyanikira nk'imyenda mbese ni iminota kuhita babijyana aha ngaha hari umutekano muke cyane hano hakurya hari n'umukobwa baherutse gutema ukuboko bamwambura intunzi ishakoshi mwambura ishakoshi yari irimo telefoni n'amafaranga yego ariko buriya ikintu twasaba nk'ubuyobozi bushinzwe umutekano byibuza nk'abasirikare buriya niba babasha kuba bagira ibike baca nk'iki kibazo cy'ubujura buri aha ngaha mu biti uko twaza ku kazi yakunda kutubwira ati haraye haguze abantu ati nkabakurikira nkareba ati bamwe bikoreye abandi batikoreye muri make hano hanyura abantu benshi batandukanye mu ijoro yari yaranadusabye kongera amatara kugira ngo habone neza twari twarayongereye aba baturage bifuza yuko ubuyobozi bw'akarere ka Muhanga bwahagurikira iki kibazo cy'umutekano mu cyukunze kugaragara muri uyu mudugudu ubundi ngo aba bajura bagashakishwa bagafatwa ubundi ngo bakajyanwa aha bakwiye aho bavuga yuko ngo hatagize igikorwa aba bajura bazaza bahora babatega abandi nabo ngo bakamburwa ubuzima n'aba bajura shaka turasaba ubutabera nyine kudukora ubutabera bakongera abanyerondo bazima
hakwiye gukorwa iperereza tukamenya natwe icyamwishe ko mu mibereho ye yari umuntu utagira uwo yanduranyaho umuntu w'imico myiza umuntu witangira akazi ke kuko yari umuzamu rero ashobora kuba wenda ari abajura hakwiye gukorwa iperereza natwe tukamenya icyamwishe umunyamabanga nshinga bikorwa mu murenge wa Nyamabuye avuga ko ngo kugeza ubu umurambo wa nyakwigendera wajyanwe mu bitaro kugira ngo ukorerwe isuzuma naho ngo iperereza riracyakomeje kugira ngo abakekwaho kwica umusaza bazamenyekane wamubonye amubonye yitabye Imana niyo mpamvu tuvuga ko ari urupfu rudasanzwe icyo gihe rero iyo harimo urujijo mu kumenya icyateye urupfu n'ubundi twiyambaza abaganga ubundi nawo umwanzuro wafashwe tugiye kumujyana kwa muganga ku bitaro bya Kabgayi hanyuma abaganga nibo bazagaragaza icyo yaba yazize ariko birumvikana n'iperereza ubu ngubu ryatangiye nyakwigendera Bizimana Silvere warusanzwe bararira ku kigo cya Primaire Dobiti ngo yajyaga abwira bamwe mu baturage yuko ngo mu masaha ninjoro akunze kunyira abajura bavuye kwiba bamwe mu baturage ibyo yahoranaga inkeke umunsi ku munsi ari nabyo bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu wabiti banakeka ko ngo yaba yishwe n'abajura ba ninjoro nyakwigendera Imana imwakire mubayo iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu mudugudu wabiti ndi mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga ndi mu ntara ya Majyepfo. Uyu mubyeyi yitwa Kanamage Odete atuye mu murenge wa Muhima ho mu karere ka Nyarugenge avuga ko ubwo umwana we yavukaga yavutse ku mutima we hariho utwenge tubiri byagize ingaruka ku mwana we kuvubwo agira amagara make ndetse avuza henshi hashoboka nta gihinduka nkuko abivuga fite umwana witwa Irakoze Angel akaba aravukanye ikibazo cy'umutima mbega yavukanye ubumuga bw'umutima fite umwaka n'ukwezi kumwe yavutse umutima utameze neza utiforomye neza umutima akaba harimo utwenge tubiri akivuka ramukurikiranye ku Muhima nkajya mujyana na sehashika ajya kucisha muri kontrol hose bakajya bambwira ati umwana ntago bivaho biri utwo twenge twanze gusibana tuvuga kana ntago kari kuvaho kari kubera icyo kibazo kavukanye nako ubwo ni kari nikicara hanu ugwa kari kamenya gukamba kamba kubera icyo kibazo cy'umutima nyine umwana ingaruka huranazo ahumeka nabi nikavaho kari kaguma ku biro byako ubona abandi bakuranye bafite ikibazo cyabo ukabona ni bakuru ko wakare ukabona na gahinja ubwo nanjye nkumva binteye ikibazo nkumva ndababaye pe karagwara kagahumeka nabi nkajya gukongereza umwuka akajyana kukongereza umwuka nye kari guhumeka nabi kubera icyo kibazo ako ntagize mvuzo umwana aya ngenda bakajya bamuha umuti gutuma ngo amaraso atembera neza ariko ntago bivaho biri ni ubushobozi bwananshizemo kubera kwiriwa kagware kwa buri munsi muri uko gukomeza kuvuza umwana muganga yarambwiye ngo umwana bazakira bagiye kumubagira hanze mu Buhinde kandi nta bushobozi mfite bwo kujya kuvuza umwana wanjye mu Buhinde banciye miliyoni 18 kugira ngo ashobore kujya kuvuka sambu nashinje nta rugero nta kintu nibitseho mbega muri maki nta kintu nagurisha kibonwa amafaranga banciye kujya kuvuza umwana nyuma yuko abwiye ko ikibazo umwana we afite gisabwa ko cyavurwa n'inzobere gusa hariho ahera asaba ubufasha mu kuvuza umwana we kifuzo mfite ndasaba ubuvugizi ndasaba umugira neza umuntu wafite waba ufite kwitanga nyina kampu ubufasha nkazajya kwivuriza umwana icyo kifuzo naba mfite n'umuntu umugira neza rwose akamana yamukoresha akavuga ati reka nguhe ubufasha ujye kuvuza umwana wawe ku murongo wa telefoni twavuganye na Mukandori Tusime Glace umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima avuga ko ikibazo cy'uyu mwana kizwi ndetse ko banakimenyesheje ku rwego rw'akarere ka Nyarugenge ku murenge ibyo koko ariko icyo kibazo twebwe turakizi ntabwo ari ntacyo kibazo dufite gusa dufite abana bagera muri batatu bafite ibibazo byenda gusa bavukanye uburwayi uburwayi budakira bituma bahorana n'ikibazo cyo kuba bari mu mirire mibi gusa twebwe nk'ubuyobozi gahunda bumaze iminsi dukora ni gahunda y'igikoni cy'umudugudu
na gahunda twise inkono y'umwana y'iminsi 12 kugira ngo abo bana bashobore kondorwa bigizwe mu ruhare n'abaturage n'abajyanama b'ubuzima inzego inama y'igihugu y'abagore n'inzego z'urubyiruko ku bufatanye bw'izo nzego zose rero niho twashyizeho iyo gahunda y'inkono y'umwana kugira ngo turebe ko twabondora abana bafite ikibazo cy'imirire mibi bagashobora gukira ni muri urwo rwego n'abo bana nabo tutabasize inyuma nubwo tubizi ko bafite n'ikibazo cyihariye ubufasha rero bw'ibanze twebwe reto gushaka yenda gushaka abafatanyabikorwa ushaka kumuha amata kumushakira mituweli se ariko ikindi twakoze ni raporo twakoze dushyikiriza ubuyobozi bw'akarere kugira ngo nabo badufashe gukora ubuvugizi turebe niba muri ba baganga bajya baza n'inzobere bazashyirwa kuri gahunda nabo bakazitabwaho ku buryo abo bana bashobora kubona ubuvuzi Mu gihe uyu mubyeyi gitegereje inzobere zaza zigafasha kuvura uyu mwana we akomeza asaba n'undi mugira neza wese wamufasha aho yanyuza inkunga ye ku murongo wa telefone ngendanwa bityo umwana we bikabasha kuba byamurengera muri iyi minsi Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali